zira ntebe wimvaga kuri mu nzu ariko we ntago wari nk'agakingirizo uri aho ngaho uvuga ngo gufite za masheri ngo zaki sheri wawe zira ntebe nge bagiye tujya kuzituranya imyenda arakuguriraga nange akangurira sibyo ufite uhana sambaye busa niba naramukweretse ahantu se twageraga buri kimwe cyose mu ntaje kugurana n'ese nge nari impumirije waramubonye nibyora namitwaye namagara kwa cyika nabwo ati nyine nebe zo mu nzu ako fiti jana ambwira ko afite 1300 ako sina kibazo yashireho ari kugenda je kugira nebe ubajyane n'uyu Monica ajye kumufasha kuko niwe wari kuri kuko wari uri kumufasha ndabwo ati kandi kete kubahana intebe ziri iwanjye noneho ugenza ni modoka izi zipakira nshaka intebe zanjye ugenza kuzana imodoka izi zipakira cyangwa ubwire abana banyamakuru bazana imodoka zabo ubwire abana banyamakuru bazana zanjye zihari noneho nazi kugira ngo ngende sinzi Monica ntidupfa ubusanga oya nzi Monica Monica agenda ubyite mama kereka nimba waragize Monica niwe ucyitwa mama wawe kereka nimba waragize mama wawe niwe ucyitwa Monica dutandukanye tumaze nako okay noneho mva nkubwire Okay that's what's up ladies and gentlemen nizera ko mukomeje kugira ibihe byiza cyane aho muherereye hariho hose nizera ko mukomeje kugira amahoro y'Imana kandi ko mukomeje kugira umugisha mu byo mukora byose aho muherereye hariho hose nk'ibisanzwe is your boy Tupac channel ni yindi ni OTV tubageza hamwe mu biganiro bigiye bifasha buri munyarwanda n'undi muntu wari wese wabigira ufite igifuzo cyo kuba yahura n'undi muntu bitewe ndashobora kuba ari umuntu mwakundanye ukaba mudaherukana ukabushaka ko muhura cyangwa se aba ari umuntu runako ari wese mukenera guhura izo nizo shingano za RTV kugira ngo tubafashe mashe guhura nkuko mubibona rero kuri screen zanyu mumaze kubimenyera turi kumwe n'abantu babiri maze kubamenyera baraza kutwibwira ngira ngo abakurikirana ibiganiro murabizi ukuntu ibintu bimeze uyu munsi rero twabashije kubahuza tubahaye ikaze kuri kamera za RTV sister nawe ngiye muri telefone tubahaye ikaze natangira mwibwira abakurikiye RTV kuko hari abantu benshi batabazi duheri bumoso cyangwa duheri buryo muhere hano duheraho kubera iki duheraho muhere hano na ni muhere hano nande okay twagiye iyi ni twaketi witwa keti ko witonze cyane noneho cyane ariko bahora banzu bara witonze nje ibintu mbicisha ibyo bintu byose mitwara bikiye gusa ariko hari ibintu umuntu aba abona akabona hari aho bigeze hejuru bitwara gake hari aho ugera ukabona byarenge rero none ukaba utagira hanyuma ni wowe tugezeho nitwa Nazi bitwa Nazi banasi okay bakunzi ba RTV rero nko mumaze kubyumva turi kumwe n'umuntu bita Keti ndetse na Nazi aba bakurikirana inkuru zose murabizi ukuntu byagiye bigenda hanyuma Keti waraduhamagaye tugirana ikiganiro tubwira ko wifuza kuba wahura n'umuntu ukagira ibyo mwibariza hanyuma rero kuri uyu munsi nk'ishingano za RTV tugerageza gukora buri kimwe cyose gishoboka kugira ngo umuntu wabashije kudutuma aho yadutumye tubashe kugerayo ndetse n'icyo yifuza tugire wadusabye ko twaguhuza rero n'uyu muntu aka kanya urabona muri kumwe ndwo mutasuhuzanyije sinzi impamvu mutasuhuzanyije kandi muri abavandimwe mwahuye buri mwe arebe undi rujisho ndo rujisho kwanza ubundi kubera iki mutasuhuzanyije Nagari ngombwa kandi muri abaturanye. Nagari ngombwa. Keti nawe nagari ngombwa. Ako soko mutabeshye muraturanye. Muraturanye. Ako dushaka kuzimuka. Mugaruka guturana. Kube. Je cyako uzatura I Kigali. Neza ubwo ababyeyi banyu bazi ko mutagituranye cyangwa mutakemera ko mushaka guturana. Abye nze nzabimura nk'abantu nje gutuza ikigare. Kita ba uzabajyana? Abanje. Ndabona abasari ikigare cyewe. Bazigumiraho basanzwe batuye. Sabajyana nda mu mutsa twe kuri makuru. Yego. Ariko ntabwo mushaka kugomeza gutura. Ariko zubwo ubwo ni ikibazo kimeze gite gituma mushaka gutura. Okay. Hanyuma Keti watuganije tubwira ko ushaka guhura n'uyu muntu hanyuma uyu munsi twabahuje muri kumwe muriciranye umwanya nuwawe mubaze cyangwa se mugezeho message wifuzaga kumugeza okay murakoze RTV ubutumwa nashaka kugezaho Monica n'ubwo uvuze ngo ngonde Monica eh ko ubaje uzinaje kanyana nitwa Nazi
Njenzi mizina ryo mucyanje aho nagukwenzi kwitwa Monica. Tonwe mu cyaro waje metse mu bag. Nje ninjye ni. Nje naje kuri TV bambwira ngo waje ngo nkuye mu cyaro. Waje uki umetse mu bag. Wari ufite muri valise wari unwaye mu cyo. Kuje unzana ikigeri. Nje nakuzanye ikigeri nago haro hasi. Eh. Uranza na ungeza. Eh. Ikigeri umpetse. Yaje ikigeri yitwa Monica. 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 Nje nitwa Nazibe. Ugwenda nuzi kete rakomeza akoresha Monica niba ari gazi ariko ugwenda nyuma ariko nawe wamenye ko yageze Kigali katayihinda mwatandukanya cyitwa Monica nje no kumuzi kuri Monica kandi ubutumwa ugiye no gutanga ugiye kubuha Monica wagwirweshye rero nago Monica ari hano Monica ni wowe usirabona nakubeshya kandi nje nago Monica ari hano nago Monica ari hano hari nazi hano hari nazi hari Monica. Okay, nakirekambire kuntu tujye kubyoroshya, sibyo? Ntacyo kugira ngo abyumve, ubutumwa ugiye kubuha Monica Nasi. Sibyo? Uyose tuvuga amazina yose. Yose Monica. Nako ubutumwa ugiye kubuha Nasi. Yego. Ninjye shaka ubutumwa. Nabuha Monica ntago ari wabuha. Monica nawe hari Nasi. Witwa Monica ariko. Sinjye ukuye mu cyaro njenze. Sinzi Monica. Ntidupfa busanga. Oya nzi Monica. Monica je ndugite mama. Cireka nimbara gize. Monica niwe cyitwa mama wawe. Cireka nimbara gize. Mama wawe niwe cyitwa Monica. Dukandukanye tumaze gutandukana. Mama wawe cyitwa Monica. Ukita iryo zina rindi naze ariko nje nzi Monica. Okay, ngaho ntacyo. Reka rero tubyoroshye gutya. Hanyuma Kate yenda tubyemere ko yitwa Nasi yenda yarahinduye yamenye umugi yitwa Nasi. Hanyuma reka tureke noneho umuhubutumwa wari wamugene. Nabumbiye. Mbabwira Monica nshaka ibintu byanjye. Ibintu bya bihe? Nje nimba narakuzanye ukaba warafashe ibintu byose ukabitwara ukagenza wari uzi ko wenda intebe zanjye watwaye utwara imyenda yanjye utwara neza. Intebe we? Intebe? Uracyavuga intebe? Cyane. Ziriya ntebe suzi uko zaguzwe? Zaguzwe gute se simbizi? Nimba ubizi se njye na Sheri wawe niwe twagenye kugura intebe. Mbabwire nshaka ibintu byanjye nta kindi. Iki ibintu ni bibi. Patrick twagenye kugura intebe. Njye nshaka ibintu byanjye. Okay, hanyuma nasi reka mbereke ukuntu turi bubitware rero, sibyo? Kugira ngo tubashe kumvikana neza, sibyo? Kate ari kubwira ati ashaka ibintu byiwe. Hanyuma ibintu ushaka kuri Nasi ni ibihe Kate? Tubwire yenda tuba ati nshaka. Eka nkubwiye ukuntu ibintu byagenze. Nje nimba naramuzanye nkamushyira mu rugo. Ibyo uriya mushyira narabwo bindeba. Nje ubu ngubu size nshaka ibintu byanjye. Yego, ibyo ushaka noneho rero ni ibihe? Nje reka nkubwire. Najyaga kugura umwenda nkamugurira nawe. Yego. Aho kugira ngo nje gupfa ubusa. Nshanye gusubiza se yanguriye. Nakubona nta mwenda wanjye ahubwo waje wambaye sinzi naho ngaho naho wawukuye. Wabibonye se? Wabonye ko nagiye. Nshaka ibintu byanjye ningi wasanga ufite naho wayituriye ntago mbizi. Ariko nshaka ibintu byanjye. Nyine ushatse kuva ko ndi iki? Nshaka ibintu byanjye. Nyine wese sobanura ibintu byawe aha ngaha. Nge nzanira ibyanjye byose nkubwire. Intebe Patrick nayo waziguze ninge twagiye. Okay, reka none twumve. Reka twumve Kate. Umva Kate, reka tugende gakeya. Birumvikana urababaye, reka tugende gakeya tubashe kumenyekana. Tumanje kumvikana. Uri kuvuga ngo ushaka ibintu byawe Nasi yatwaye. Ni ibihe bintu yatwaye? Ibintu rero yatwaye. Yego. Yatwaye imyambaro. Yego, imyenda. Atwara ni intebe. Intebe. Mu nzu muri mesa nasanze nta kintu na kimwe kirimo. Yego. Ubwo rero nibyo ndi kumusaba aho yabisize rero. Yego. Nicyo kintu nshaka ibyuriya mushinje simbi cyane nshaka ibyo ngebye gusa nta kindi. Yego. Hanyuma ke hanyuma Nasi urakubyumva ngo ubutumwa yashaka kuguha nuko ashaka kongera kubona wamuzaniye imyambaro ye n'intebe n'ibindi byose bya biri mu nzu gutyo. Hanyuma wowe urumva ubutumwa bwe bumeze gute? Nge nta kintu numvishemo kubera yuko ari intebe Patrick yarazinguriye. Zira ntebe wimvaga kuri mu nzu ariko we ntago wari nk'agakingirizo. Uri aho ngaho uvuga ngo ufite za masheri ngo zaki. Sheri wawe zira ntebe nge bagiye tujya kuzitoranya. Imyenda arakuguriraga nanjye akangurira. Sibyo? Ufite uhana sambaye busa? Ufitiya iyi namba ziri kubona niyo yanguriye. Kubera byose ukuntu byagenze ni ku ruhande rwanjye. Niba naramukweretse ahantu hose twagenaga buri kimwe cyose ntabyo kugura. Waramunyereka gasa nge nari impumirije. Waramubonye nibikoresho.
chaka ibintu byanjye waje usanga mu nzu gusa komezanye tumva nta kindi kintu cyashaka saka matera nasanze mu nzu arahogeze ubona n'umwe hanyuma kete ari kuvuga ko ngo intebe ngo ari na sheriwe na sheriwe bagiye kubizana uwo bita Patrick koko intebe zazanywe n'uyu nguyu na Patrick intebe zagiye kugurwa ibyo ngibyo byabanje kunca yego ntabwo byaciye ku ruhande gusa nuko ariwe bagenge kuranje nari ndi mu kazi kanje mhm kuba birero byari biri mu rugo ntabwo yari kubyita ibye abijyane amemukire gutyo cyane ahantu namukuye hanyuma nasi wowe aravuze ngo kuba intebe mwarazizananye na Patrick nuko we yarari mu kazi yaragiye hari ibindi biganire mwabashe kugirana na Patrick nyuma bigaragaza ko izo ntebe yenda bimeze gutya yego wabitubwira se ngakake Naga ngombwa kabimenya gusa cyangombwa agomba kumenya nuko nime yagiye kuzurana Patrick. Yego. Uri mu kazi. Aho kazi kawe rero komeza ugakora nje naje mu nzu yawe harimo amatera harimo n'imyenda yawe ntazukuntu imeze nyina ndi idafite gahunda ariko soke genda akazi kawe. Uzongera ugure ndi uzahembwa ugure n'intebe. Ariko intebe ntaga ari zawe. Na numwe ndawe natwaye. Uze uzaza mwereke iwanje ubwo ngubwo cyeka ariko warayifashe wenduka ndayigurisha nabyo sinabimenya hanyuma okay avuze uyu mumbebe arumva kujya niba narakugira neza nabwo ari kunyitura gutyo nubangire neza ariko niba aho nagukwenda hazi warakoze nzagushimira aho nagukwenda hazi nzagushimira ko wakoze kongera neza hanyuma ari kuvuga ukaje uhamagara ama televiziyo ngaze ngakingarebe ngo ibintu byawe natwaye hanyuma kete izo ntebe uremeza ko hari uruhare mwigurwa ryazo ufitemo Patrick yatanze angahe utanga ngahe yatanze trani nje nangije na cyanze kugira ngo ngikure nkingi intebe zo munzu kugira ngo ase neza yego niba haramaze gusa neza si intebe naraziguze gusa ba nagiye kubikora muri abo babiri nje nari ndi mu kazi mama gara kwacika nabwo ati nkeneye intebe zo mu nzu ariko ufite ijana ambwira ko afite ibihumbi mirongo itatu ntabwo ashyira ikibazo yashyireho ariko ibyo nijya kugura intebe ubwo ajyane n'uyu Monica agiye kumufasha kuko niwe wari kuko wari uri kumufasha nabwo ati kandi kete umva twubahane ese buriya wowe wakoze bakwita kete mu cyaro Je ne ryo zina ryanje. Oya ibyo tuzihore bebe ibyo tubyihore. Je ne ryo zi mubwize no kuri na mama yawe. Ibyo bya Monica tubyihore. Monica ni je. Nagushaka kwitwa Monica. Nitwa Nazi. Je nzi ko yitwa Monica. Intebe ziri iwanje. Noneho ugenza ni modoka izi zipakira. Je nshaka intebe zanje. Ngeza kuzana imodoka izi zipakira. Cyangwa ubwire bana abanyamakuru bazana imodoka zabo. Ubwire bana abanyamakuru bazana. Intebe zanje zihari. Noneho Nazi. Reka kugira ngo twumvikane neza. Kete avuze ko hari kuri izo ntebe yakize amafaranga 100,000 Patrick akongeraho 30,000 hanyuma imugane ufite fakture fakture se kugura intebe bagwa fakture okay hanyuma tujye kuri Nasi njye naragiye nkubwire ikintu byagenze njye narigendeye ubwanjye intebe ndazikoreshereza amafaranga igicuro natanze gakize ibyo bimbi 30 rero tuzo mwarajyanye ibyo bimbi 30 user ikosa wakoze ni rimwe okay nuko waje ukagenda ngo ugiye mu kazi nyine wowe ufite kwizera bebe we nari cyangwa kandi ndakuba kandi nanagakura komeza kuba uzongera guhisa ndimo hanyuma Nasi wowe Kate yavuze ko afite uruhare rw'amafaranga 100 mu yaguze intebe wowe kuri kuvanga intebe n'izawe wowe ufite uruhare ngiye intebe ni Patrick wazinguriye arambwira ati mugiye mukiri kubana na Keti zino ntebe nizo zirahangamwe muri kuzikoresha yego dutandukanye ngomba kujyana intebe zanjye nagarize okay je Patrick niwazinguriye hanyuma rero ndumva ahangaha naho bisa nkaho bikomeye ngo yaravuga ngo nizi ngo nakava karize n'ibiki yenda kubw'amahirwe yenda muraza kudufasha tube twareba twabona nimero za Patrick yenda Patrick niwe wadufasha kuzakemura kino kibazo sibyo yego hanyuma tujye ku kimyenda rero kuki imyenda yavuze mu myenda nambaye hera kuri kweto uzamure ubwire nimba hari nyine ngusubize iyo waguze se basi yose irunza muri mari
Ugenda uyizane wagize isoni zo kuzambara imyenda yanjye uzambaye nazi n'inkweto nazi rero nshaka ibintu byanjye ndumva nta kindi kintu ngiye nakubwira nta myenda yawe mfite uzazutwara imari yose ucagura utware hari imyenda yanjye n'imyishyu nyine uzazutware ndayikwemereye rwose iyo ndayikwemereye niba wara ari inkweto era ku nkweto gese singanikirenge nawe nyine umva nkubwire nago tunga cyangwa inkweto zanjye zisi wambaraga nago twagwa kutunganya ikirenge ari n'imyenda waratwaye inkweto n'imyenda ako se umva nkubwire bebe ngiye hano nago mwampamagaye wampamagaye umubwiye kujya kumubutuma shyira ubutumwa bwawe aha ngaha ngiye nigende ngiye no kwigira mu kazi ubutumwa ni ubungubu ushaka intebe yawe shaka intebe zanjye n'imyenda gusa ndumva okay none umva nkubwire ngiye kuba mwampamagaye aha ngaha nkaza naje nabitabye sinabitabye Noneho ikindi umva nyine ikindi nimba ushaka intebe zawe n'imyenda ngo n'iki byose uzaze ubiheshwe n'ubuyobozi ngiye nacyo ngomba kurenzaho hangana Monica ibyo ni byose n'undi munsi nini ibyo cyane nakubona no ku muryango wanjye Monica ibyo ngibyo ni byose uzaze kumwe n'ubuyobozi uko nagufashije uzafasha n'abandi Monica nibyo nagukoreye n'ingiye mbizi neza ariko icyo nyitende kukibona nakuburetse ntago birangiriye aha ngaha mone nkubwize n'ukuri